Ibintu bambwiye byatumye nicara hano, none nabuze noneho n'umuntu mvumbuye umuntu. Kamare mare ino bombo. What? Hey! Ako yariryoshye. Noneho reka nkwereke rero ikintu gitumye nkuhamagara igitaraganya. Mvura ati ikintu gitumye nkuhamagara igitaraganya, urumva, ni ukuvuga ngo mfite umukobwa twahuriye kuri Facebook. Facebook? Buriya ndaterete ntibaterete. What? Akabari. Hey! Facebook ku kabari, Facebook kuri telefoni, hari imbuga nkoranyambaga. Facebook njya mbyumva nyine. Y'abana batoya. Ndambwira vuba nyine. Noneho nakurije n'umukobwa turaterekanye, mubaza amakuru, mubaza iwabo, arambwira, mubaza uko bita nyina, nabwo arambwira, mubaza uko bita se, nabwo arambwira, sogokuru, sekuru by'iwabo byose yarabimbwiye. Nkumva ni umwana mwiza, twaterekanye. Ahubwo ikintu cyari gitumye numuhamagara ni ukugira nyine ni ikintu bita imiteretano, urumva, imiteretano y'imitungo sugize. Ibintu sibyo biracyabo, ntabwo ibyo byo bikigezweho. Muri iyi minsi haje imitoma mishyashya, new version. Niba ushaka ko nyikwigisha, ntayikwigisha kerere gusa ukuntu uteretse ko umuntu twe mu gihe cyacu nyine wasaga umuntu atereta umuntu ngo nakubera amazi ukambera ifi, nakubera iki ukambera iki, nuko twagiraga. Ahubwo ako Ariko kantu nkwereke rero. Ako kantu k'amazi, ahubwo ndumva ako gatoma ni sawa, ntabwo sinzi ko kamubwira. Murazi se kuza guhura? Amazi nkata. Ubwo se uzagira umunwa kugeza Twavuganye ryari? neza gutya, njyewe ahubwo reka muhamagare numva ahageze, urumva, reka nyite namuhamagara hasi, ariko wari kubanza ukanyigisha. Reka rero nkwereke imitoma igezweho rero. Muri iyi minsi abakobwa basigaye bakunda amafaranga. Cyane. Aguhamagara umubwire ko ukora ahantu hakomeye, umubwire ko ufite What? amafaranga, umubwire ko ufite imodokari, yiyemerewe. Uwo niwo mutoma ugezweho muri iyi minsi. Iyo mitoma ntabwo ikishaye, ntabwo ikigwa. Umva rero ikintu wamubwira: nakubera beneri wagashaka amafaranga, nkakubera ATM ukagira gutya, nkakubera inguzanyo, ushaka amafaranga yo kujya muri salon ahita amwohereza. Ibyo bintu nubimubwira do arahita ava mu bye, do amara aricurika, none ahita agasenga amabuye noneho. Ngo marariturika umwana w'abanditsi, ubwo navuga ko namukoze ibiki noneho mwakabyaramo agasenda ababoyi? Yewe, umwana w'abanditsi mukuyemo agasenda ababoyi, urumva nakujyana hehe? Urumva se nyine naba murangije nyine, ntabwo naba nyimushatse ngo nyimugire umugore, ariko papa bwe ngewe nawe. Ubwo rero ubwo si zo nizo nama uri kungira? Sha, wowe uri kungira inama zo kwica abantu wowe. Njye niba nkubwira iyo mutoma ari new version, ushatse wanayidownloadinga kuri Play Store, yitangira ubugoryi kandi noneho ngare ko umwana gucika ubura wawo wasana. Gucikaho. Muhamagare nyine, muhamagare. Ndacitse, nahita niyahura, wowe urukundo mfite. Wamuhamagaye se merewe urebe ko bidacamo? Muhamagare nyine. Iyo ndi kumuhamagara mfite n'ubwoba. None reka nyine nyite muhamagara, aribyo none reba none nanditseho na Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Harya bashyirira hehe haut-parleur? Sopareri. Ufite ubwoba mbwira. Allô? Allô? Bite chérie? Byiza chouchou, Amakuru? Ni meza. Ayiwe, nsigaye nkukunda wa mwana we. Yego, Ii, nsigaye nkukunda. ntabwo. Harya ngo mubwire ngo Mbwira ko ufite imodoka nyine. Nyine ngo mfite imodoka. What? Ufite? Ngo mfite imodoka. Ufite imodoka? Eh. None se? Nyine twari turi kumwe. None? Nari ndi kumwe njyenyine. Ushe nawe ibintu uri kumbwira biri kuncanga, ngo ndi kumwe na ntuzanga, arambwiye ngo ibyo ni ibiki? Nyine rero mbwira. Vuga ko ari wowe uyifite. Eh, nibyo uyifite. Ufite iyi se noneho? Eh. Ufite iyi? Imodoka. Ufite se byiza chérie? Ni byiza. Ni iki kindi? Nzakubera bene, ngo nzakubera beneri. Ese ko ari byiza? Ngo ngewe nikambwiye ngo nzakubera beneri. Ni ibiki uri kumbwira kina? Ubundi inshuro ntituri kuvugana cyangwa ntabwo ari? Ngo ndeka kukubwira ko turi kumwe. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Icyo kurya, mubwire ko uzajya Mba. mubwire ko uzamusukisha, mubwire ko uzamusukisha. Ngo nzagusukisha. Uzasukisha? Eh, nzagusukisha rwose. Zanakugurira n'imyenda. Ui. Uzamugurira n'imyenda. Kugurira imyenda yabyemeye. Uzamugurira n'inzu. Yabyemeye, umva, ariko noneho mfite ibyishimo byicuze, yamubwira iki? Uzanamugurira n'inzu, ufite n'inzu. Ndi kumwe njyenyine. Ndi kumwe njyenyine. Oya, nuko nari ndi kumwe na nuba. Ni umuntu uhise, ni umuntu uhise, nuko yarambwiye, yaransuhuje gusa, nta kindi. None se ko twapanze duhurire hehe? Nyine njyewe ngeze hano kuri wa muhanda umanuka nuza. Ariko ufite n'imodoka? Hii, ngiye kuza mu modoka. Ariko mwana, chéri wanjye ni umuti. Iri muri parikingi, ntawe gusa uyifite, vuga ko iri mu igaraje. Umva, ngo iri muri parikingi. Iri muri parikingi. Iri muri parikingi nyine. Niba tuyisize se? Ngewe ubwo ngiye guhita nza n'amaguru kubera ko aho ngaho nta parikingi ihari. Ese birakunda ni ibiki ushobora kunshaka nawe? Vuga ngo uraye. Ngaraje. Uraje wowe. Ndaje, njyewe ndaje. Ese chéri uri mubi? Oya, humura, noneho naje, ngiye kukugeraho. Reka nze. Sawa sawa. Cya kigoryi, cya kintu cyarindagiye muri se, urura urabona rwatereta. Ibyo yakubwiraga. Ese ubu umuntu uri kumva ari kuvuga ngo azagusukisha, ngo afite imodoka, uri kumva ngo azakubera beneri, uri kumva atari utaratomboye, waratomboye ahubwo uwatoye yes. Ameze gute? Ameze neza? Mbwira. Ntanezamu ijisho nawe. Reba umuntu ufite imodoka ubu asa neza, ni umukire wa danger, si ubyumva se nawe? Ahubwo mbwira, ameze neza? Meze neza nyine, niyo nzobe yawe yapfubye nyine, ariko nyine umeze neza, ntaribi. Ubwo tugenda twihuta, ndeba nanjye nimba nanywa ako gafanta n'ako kaburushete. Amenyo yanjye erega ameze neza. Ubwo tugenda. Ese humura, wigira ikibazo wowe, fanta urayinywa n'izo burushete zose. Ese urumva umuntu ufite imodoka yabura kutugana n'akantu? Ahubwo se burushete, inkoko, ubwo wowe tugenda, ahubwo pfa ko si ubona sinsa neza, ari ikibazo? Nta kibazo, ahubwo tugenda. Tugende vuba vuba bativumbura, tugende. Umva. Si inkuru ni rwahe ruri kuza runkura, ruranyanduje bwenge, ndende burinde uzo wifatishwa ku bantu uzi bakora wanjye, ntabwo bakureze. None se wa mukobwa ubu si we tuziranira, si wowe duhoze tuvugana kuri telefone nkubaza iki n'iki nyine, kwa kundi ya gahunda twari dufitanye? Ngo iki baby? Wowe giranaga nawe gahunda, nagenda mu bitaro by'Indera nkafata umusazi, kumva tukagirana gahunda. Ndebera, reba urwego nawe ngezeho, utapeyisi ntiwarya imbwa yarya izungu shuri. Ko niko shiko yaragowe nyuma yo kuririmba ngo nkunda kuragira, uje kuturagiriraho. Karagira ishyo ry'imbwa. Ngewe sha porofeti, ngewe ngo nk'iki, ngo ngewe ngo ndi harya, ngo ndinde? Yego, ko mwami w'Abayuda, ngende umuhanzi se? Reka reka, ngoma ko nikoshwa nginka ngeze nindo kubwe ko ndagira uzabaze bwe. Reba icyagwe mpamagaza, ntabwo uba ukibona wowe kirahenda. Ha, ntabwo umuko nawe. Reka mwenda ngugaruke aka kanya utangiye kwiyemera bingana gutya. Ngo papa Filipo, ngo hajya ngo wavuze ngo ntabwo uragira. Umva, wowe se kuragira n'ibintu byinshi cyane, wowe ko uri umushumba. Ariko reka, abana murasuzugura koko. Ariko sha, bundi ubwonko bwawe buragira. Ngende uwo mushumba nge ngewe urabona umushumba wambara kino kintu abaho? Wowe reba hano bino byawe, urumva murabibona? Uri umushumba. Umva, wowe uri umushumba urenze, urenze, urenze. Ubwo se ko ndakumva uri no kunuka n'amase? Ikintu kiri kunuka amasisi amwe asanzwe, wagira ngo aho ubundi urarana n'inka. Nanjye shira gifashe gutya. Shenge yambwiye ngo atware iki? Imodoka. Oje azambera iki? Beneri. Neri azakora iki? Azansukisha ubu se afite ububwenge? Ahubwo mva kampamagare, numva ahantu ageze, umva pepe aribwo ndandura Nubwo yari yanambwiye, nubwo nanone atanababwiye n'ukuntu yambwiye ngo mfite imodoka. None yanambwiye ngo noneho ngo njyewe nzamubera beneri. Noneho yanambwiye ngo noneho njyewe nzanamusukisha. Nawe nta bwenge ufite shaka. None reka biri mbihore. Gucamo ugiye kurya inkoko, ufasha gutya. Surprise! Urumva yaramamagaye we, arongera yaramamagaye. Gucamo, mva tugiye kurya inkoko. Arashira yaramamagaye. Surprise! Halo. Alo. Komera, komera. Alo. Alo. Ese ni wowe uri kumpamagara? Abashari banjye. Ndumiwe ko alo. Ngeze nakubwiraga nyine ni wowe, ntabwo nari nakwibeshyeho. Alo. Ni wowe cyangwa ndi kurota? Ntakwemerwa, nakwemerwa. Dore njye mpamagara. Usibye mbwira iki? Naho mana yanjye. Wapi? Yaba ari wowe se? Arongera. Uciyemo nanone. Alo, alo. Alo. Alo, kandi nari nabikubwiye ngo ni wowe uranze, none uranze urananiye. Ndumiwe koko. Noneho ndeba, noneho urumva. Yesu we, uranyemeje we! N'uyu dore n'ihene zitangiye no kumusanga ahari, ngo none yatugurira burushete, keretse yibaze none ngo yagasukisha kumiro n'iki we rikora siriya rwamara. Noneho ndumiwe. None se niba ari wowe nta kibazo, nubwo ngaho mbwira, ya modoka riri he? None se siniyo nambwiye ngo nzakubera beneri? Ariko njye numva nicyo nta n'ikibazo kibirimo. Icya mbere nitwa Boneri na Beneri, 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 Boneri, Beneri, Boneri, Beneri, Beneri, Boneri. Urumva se atari kimwe byose n'ubundi? Yesu we, aho ngeze noneho ndumiwe, ndumiwe. Ubu ngubu uyu nguyu umubanye, umva, waba ugiye kwiga. Umva inzara, ukuntu inzara iryana urabizi. Noneho ukuntu rero ni no kunuka n'amase, wazaza amase amuriho ukumva wese umwegera nka gutya twegeranye. Amase, amase, uri kunyumvira ukuntu ari kunuka amase? Ntabwo byumva ukuntu numiwe. Uzi ntabwo wanandenganya nanjye. Uzi ifoto iri kuri Facebook yiwe, wagira ngo ni umukire. Noneho ngo afite imodoka imwe, imodoka eshanu. None ndebera gusa, turi kumwe n'umuntu, turi kumwe n'inka, ko numva ari kunuka amase. Ubwo icyo abura ni umurizo. Hagira ngo iyo bamwita Boneri, ubwo ntabwo bamwita Boneri. Ukuntu amakase amanuka ngo hu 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 hu. Nimutangire kunuka, nimukomeza kunuka ndahungabana, ndirukanka nyamuneka. Kiri bwenge, twigendere. Babajwe n'umwanya njye nagutayeho. Reka Muze muranye ngo tunisubire dukuvugane n'umuntu. inyuma. Mba twigendereshe, wihangane kuba nataye umwanya wawe. Nari kuzaguha dore papa yari kuzama 8. Ni ukuri kw'Imana nari kuzaguha. Mba kwikina ngo 8, uzagenda uguremo izindi nka, uguremo inka nyinshi cyane. Umva akagabo n'ukuntu uteye, nibashake baguhe 100 we, nta muntu wakwemera. Ugiye kurya inkoko we iri gucamo. Allô? Eh, Allô? Muraho, nitwa Edisa Ineza Kevin, mukaba muzi ku izina rya Bwenge. Ibintu dukina ni comedy kugira ngo tubakorere munsi mwishime. Abana, si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe, si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Reka na Yesu yarabivuze ati: "Nimureke abana batonya bansange, ntimubabuze, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Akandi kantu, ndabakunda. Simugenda mudakaze subscribe kuri Bwenge Nasi, muyikande hano. Bye bye. Yababwiye byose, ababwiye bye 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 bye. Bye.